Mu buzima kenshi bijya bibaho ukifuza kuba ahantu heza ariko bikanga atari impamvu z'ubushobozi ahubwo ari izindi mbogamizi ziba zarashyizweho n'inzego zigiye zitandukanye cyane cyane inzego za leta. Ese byaba byarigeze kukubaho? Njye byambayeho rimwe mburi ibyishimo kubera izo mpamvu. Ese wowe byagenze gute? Wabarigeze gutekereza kuba ahantu heza ariko kubera ikibazo cy'ubushobozi bikanga? Ese waba waratekereje gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko bikanga, maze ugatekereza gutura ahandi hantu heza ariko bikanga? Ese bigenda bite iyo wakiriye inkuru ivuga ngo hahantu byari bigoye gutura uyu munsi wa none biroroshye? Ubyakira ute? Wishima ute uyu munsi wa none? Iyi niyo nkuru nkuzaniye abanyarwanda bose. Uyu munsi birirwa nyibyishimo nyuma y'amakuru agiye atandukanye. Dore ubwo narindimo nembera kuri iyi mihanda nk'uko bamwe bakunda kubivuga. Naguye ku nkuru y'ikinyamakuru Igihe. Ni inkuru yemeza ko hamwe abanyarwanda benshi barotaga kujya, cyane cyane abakora ibikorwa by'ubukerarugendo kuri iyi nshuro noneho byaciyemo. No kuvuga kuri iyi nshuro abanyarwanda bashobora kujyayo mu buryo bworoshye. Ese byagenze gute? Ese bimeze bite? Tera agatebe tuganire maze nkubwire byinshi bitandukanye. Aho ngiye kukubwira inkuru, nzi neza ko niba ukunda gutembera, niba ufite inzozi zo gutembera igihugu cyiza, igihugu nka Bahamas ndetse n'ahandi hatandukanye nkaho, rwose ndazi neza ko iyi nkuru iragushimisha. Ngaho tera agatebe tuganire. Aha ni ku Bicu TV. Urasabwa kuba waramaze gukora subscribe maze tukajya tubana gatanu kuri gatanu. Iki ni ikiganiro ushobora kugiramo uruhare ukaduha igitekerezo ndetse kandi n'inyunganizi, muri make ukatubwira uko wacyumvishe. Nkuhaye ikaze ku buryo burambuye. Uyu munsi nibwo hiriwe amakuru avuga ko u Rwanda na Bahamas byemeranyije gukuraho visa. Ubundi kujya muri iki gihugu byari bigoye binahenze kubera ko visa ijyayo kuyibona ubwabyo bisaba igihe kinini. Yewe si n'iya Bahamas, hari nubwo uri gushaka iyo ahantu hafi hashoboka ariko visa ikaba ikibazo. Kuri iyi nshuro kujya muri Bahamas ni nko kujya mu Bugande. Ese ibyo wari ubizi? Usibye itike yiyongera kuba ari kure nyine, ariko ubundi nk'uko ushobora kujya mu Bugande na visa ahubwo ukoresheje irangamuntu, nk'uko ushobora kujya mu bindi bihugu bituranye na visa ahubwo ukoresheje irangamuntu, ni nako bimeze uyu munsi wa none kuba wajya muri Bahamas nk'uko byatangajwe na leta. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Olivier Nduhungirehe, uyu akaba yasinyanye amasezerano na mugenzi we wa Bahamas Frederic Michel ajyanye no gukuraho visa ku baturage b'ibihugu byombi mu koroshya urujya n'uruza. Ni amasezerano yasinyiwe i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho aba bayobozi bitabiriye inama y'inteko rusange ya Loni iri kuba ku nshuro ya 79. Bahamas ni igihugu kigizwe n'umwigimba kirwa n'ibirwa bito bigera kuri 700 biherereye mu nyanja ya Atlantic. Byose hamwe bifite ubuso bwa kilometero 2260 ni kilometero square. Ariko iki gihugu kikaba gifite Nassau nk'umurwa mukuru. Ni igihugu cyakoronejwe n'Ubwongereza gihabwa ubwigenge ku wa 10 Nyakanga mu 1973. Si kera, nejo bundi rwose, kubera ko u Rwanda rwabonye ubwigenge mbere y'iki gihugu. Ubu ni kimwe mu bigize Commonwealth, umuryango n'u Rwanda rubarizwamo kuva muri 2009. Iki gihugu gisanzwe gifitanye umubano n'u Rwanda, cyane ko muri Nyakanga 2023 Perezida Kagame yagiriyeyo uruzinduko akanitabira ibirori by'imyaka 50 icyo gihugu kimaze kibonye ubwigenge. Muri urwo ruzinduko umukuru w'igihugu yambitswe umudari w'icyubahiro muri Bahamas uzwi nka Order of Excellence mu kumushimira umubano mwiza n'ubucuti afitanye na guverinoma y'iki gihugu. Umudari Perezida Kagame yambitswe uri mu cyiciro cya mbere cy'imidari 7 ikomeye. Ni uwa gatatu nyuma y'uhabwa intwari z'igihugu n'undi witwa uw'igihugu. Ngaye nguko ubu ngubu abanyarwanda benshi bahoze barota kujya muri Bahamas kimwe mu gihugu, cyangwa se abenshi bakizi nk'ikirwa. Ni ikirwa gikunzwe, ni ikirwa gifite inyanja nyinshi kandi nziza, ni ikirwa gifite ibikorwa byinshi bikundwa na ba mukerarugendo. Amazi yaho rwose, iki gihugu kirinzwe neza noneho n'umutekano abari 100%. Iki ni igihugu gifite ibiyaga byiza bitandukanye, umucanga mwiza, ni igihugu gituje, ni igihugu gifite ikirere cyiza. Iki gihugu icyo ushobora kukimenyaho, ni igihugu gifite icyitwa Pompe. Pompe ni imwe mu ngoro ndangamateka iri muri Bahamas igaragazamo
ajyanye n'ubucakara ni ukuvuga iki ni kimwe mu bintu nabyo bishobora gutuma abantu benshi bakunze iyi ni inyubako akenshi buri muntu wese ukigera aho iri ahita ashishikarira kuyinjiramo maze akajya kubaza uko bimeze ubwo rero namwe banyarwanda cyangwa se ba bandi bose bifuzaga kujya gutura muri Bahamas cyangwa se gutemberayo kuri iyi nshuro ni inkuru nziza yatashye mu banyarwanda ngo visa ubu ngubu yakuweho ni ukuvuga ni cyangombwa kiranga umuntu cyonyine ukerekana ko uri umunyarwanda niba kubwira ku Rwanda rutengamaye ujye ubyumva niba kubwira ku Rwanda ari rwiza ujye ubyumva ibaze ko uyu munsi nanone ushobora kujya muri Bahamas ukoresheje irangamuntu yonyine ngayi nguko ni amakuru yatangajwe mu kanya rwose mu kanya gatoya nanjye mpita mvuga ngo ngombe mbasure hano kuri Ibicu TV maze tuganire byinshi kuri iyi nkuru ese wababyakiriye ite ibindi bice nakubwira ngo muri Bahamas ushobora gusura bimwe mu bice byiza cyangwa se kimwe ushobora kumenya muri Bahamas ni umurwa mukuru mwiza mu hagati hagiye harimo amazi iyo uri kureba mu by'ukuri niyo ukoresheje ifoto ureba uhita ubona ko ari umurwa mwiza ni agace keza gatuyemo inyubako nziza ariko ikiza cyangwa se ikiwugira mwiza cyane ni amazi agiye arimo hagati y'umurwa muri make tekereza nko mu mujyi wa Kigali wenda nka Nyabugogo yose cyangwa se gufata Nyabugogo kongeraho mu mujyi ndavuga kwa Makuza uramutse hageze amazi meza y'inyanja no kuvuga nka Lake Kivu abaye ari hiri uribaza byaba bimeze gute urimaza ikiyaga cya Kivu kibaye kimutse kikaza mu murwa hagati kikazamo hagati maze imihanda n'ibindi bikorwa bikakikiza uribaza ukuntu haba ari heza uribaza ukuntu haba hateye uribaza ukuntu byaba ari igitangaza kugira igihugu nk'icyo ngicyo ikindi kandi iki gihugu ushobora kumenyaho ni Atlantis Paradise Island Bahamas Hotel iyi ni imwe mu mahoteli zikomeye muri Bahamas ikindi kandi ni hoteli ushobora gusanga no ku isi yose muri rusange ari hoteli nziza suko irenze cyangwa se suko inyubako yayo ari nziza cyane yewe si nuko ikoramo ibintu cyangwa se ikorerwamo ibidasanzwe ahubwo ni za hoteli ubusanga zitegeye mu mazi ya hoteli ujya kureba ukabona hakurya n'amazi no hakuno n'amazi yewe buryo nibumoso hose n'amazi ku buryo benshi mu bahatuye cyangwa se mu bafite agatubutse bavuga bati aha niho hantu honyine ho gutemberera ngayi nguko muri Bahamas ese wari ufite inzozi zo kwerekeza muri Bahamas ubu nibwo buryo bushoboka cyangwa se uburyo bwiza bwo kuba wajya gusura Bahamas ahantu heza cyane heza koko heza mu buryo butangaje ahantu buri muntu wese ari kureba akavuga ati wa mama hirwe nkagerayo ngayi nguko nitwa Jean Bosco Bayisenga ndagushimiye ko twabanye muri iki kiganiro ikiganiro ushobora kugiramo uruhare ukaduha igitekerezo ndetse kandi ukaduha n'inyunganizi ndagushimiye cyane.